Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze gukanda subscribe niba mutarakanda subscribe gira vuba ubikore noneho ubundi tujyane gatanu kuri gatanu mujye mwibuka mukande naho ngaho kunzogera kugira ngo mujye murushaho kuba abambere mu kubona aya makuru kuko niko bimeze kandi koko iyuta kanze kuri subscribe cyangwa se ngukande kunzogera kubona makuru uyabona bikugoye cyane reka twihute tujye mu ngingo z'ingenzi zano makuru turebe niki gikurikira Finlande yafunze imipaka yayo ku baturage bamwe na bamwe binjiraga mu gihugu cy'Uburusiya mu gihugu ku baturage bavaga mu gihugu cy'Uburusiya bashaka bakomeza kwinjira muri kino gihugu cya Finlande ndetse nyuma yuko bafunze iyi mipaka ngo bayifunze kubw'impungenge zirimo kubw'impungenge bafite ndetse n'ahantu binjirira bari kuza muri kino gihugu cya Finlande ni hafi cyane n'ahantu hari imyitozo karangirira cyangwa se karundura irimo gukorwa n'ingabo za Finlande ndetse n'iz'Abanyamerika ariko kandi bo bakaba baragize impungenge z'abantu baturage benshi b'Abarusiya bakomeza kwinjira mu gihugu cyabo ariho Leta z'Uzu Umwe za Amerika yabagiriye inama irababwira iti ntabwo byaba ari sawa cyane kuko turi muri iyi area ariyo turimo gukoreramo imyitozo kandi tukaba tubisikana n'Abarusiya benshi bari kwinjira muri kino gihugu byaba byiza cyane iyi mipaka ibaye ifunzwe yenda bakajya banyura handi kure batari kuze guhingukira hano hari training ngayo nguko ntabwo Finlande yabitinzeho cyangwa ngije kubyumvamo inshuro zirenze ebyiri icyo yakoze cyari kimwe yabashije kumvira vuba na bwangu ibyo Leta z'Uzu Umwe za Amerika yababwiye hikrozinga iyi mipaka iravuga iti reka tube tubihagarikiye aha ngaha tubanze turebe iyo bijya reka nze nihuse cyane mbanze mpikaza abantu bose bari kudukurikirana gatanu kuri gatanu muba muri kumwe natwe muri aya makuru mu Burayi mu Bufaransa no mu Bubiligi namwe turabizi hari abanyarwanda benshi badukurikirana gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze muze twibanire muri aya makuru atari ivumbi ndetse dukomezanye kugeza tuyasoje niba uri mu Budage cyangwa ukaba uri muri mu Busuwisi cyangwa ukaba uri muri Australia cyangwa ukaba uri no muri Espagne cyangwa muri Paraguay ni ibihugu byinshi by'i Burayi cyane birimo abanyarwanda kandi badukurikirana hano kuri Rwanda Paparazzi TV ni byiza cyane ko mudukurikirana kandi mukanabitwereka tujye tubibona mutwandikira namwe muri mu Bufaransa ndabashimira cyane urukundo mutwereka mumbwira yuko mbagezaho amakuru atari ivumbi kandi abari meza ni byiza cyane reka nihute noneho tubanze tujye muri Finlande gatoya turebe no kubera iki imipaka bemeye kuyifunga ngo ntikomeze gutambukwaho n'aba Rusiya bari kwinjira muri kino gihugu ni nyuma yaho yambari bamaze guhabwa amakuru na Leta z'Uzu Umwe za Amerika ababo muri Finlande ndetse nakwibutsa ko muri Finlande hari imyitozo y'ingabo z'Abanyamerika ndetse n'iza Finlande n'iza OTAN ariko ahantu bakorera imyitozo nigeze mbahaho inkuru niba mubyibuka iyi nkuru yakoraga iki niba mubyibuka neza ni inkuru yavugaga ukuntu Finlande mbere na mbere bahisemo ahantu bashobora gukorera imyitozo ya gisirikare ndetse bakayihitamo neza neza iri hafi n'imipaka y'Uburusiya aha ngaha rero niho havuye ikibazo aho Leta z'Uzu Umwe za Amerika mu butasi bwayo babonaga bishobora guteza ikibazo gikomeye cyane cyo gukomeza kureka Abarusiya binjirira kuri iyi mipaka neza neza iri mu nkengero z'aho bari gukora era ikintu kitwa umwitozo wa danje ndetse nibwo begereye Leta y'Uburusiya cyane cyane nibwo begereye Leta ya Finlande ministeri y'ingabo nibwo babwiye nibwo babasabye yuko baba bafunze iyi mipaka icama Abarusiya binjira muri area barimo gukoreramo training ntabwo bigeze bajya kubitekerezaho inshuro imwe cyangwa ebyiri ndetse bababwira n'impamvu ki barimo kubivuga kubikora nibwo
nibwo bahise babyumva vuba nyuma yaho leta z'ubumwe za Amerika yavugaga yuko ifite amakuru yuko muri bano bantu bari kwinjira bashobora kuba bashobora gutanga amakuru ndetse kuri myitozo yakozwe mu ibanga muri Finlande bakaba bashobora kuba batanga ubutumwa mu gihugu cy'Uburusiya ariyo mpamvu bakwiye kugira amacenga bakarigerageza gufunga iyi mipaka kuko byanze bikunze ahihingukira nta handi ihingukira neza hafi naho bakorera imyitozo ndumva narabibasobanuriye mbabwira ko imyitozo y'ingabo za utani n'iz'Abanyamerika ziri muri Finlande bahisemo kuzijyana hafi n'imipaka w'Uburusiya ari naho rero bakorera no kugeza ubu ngubu niyo mpamvu rero Finlande yahise itegeka igitaraganya ikavuga iti ntabwo iyi mipaka yongera gukoreshwa uko byaba bimeze kose ahubwo bashakishe ahantu baba baritse kwinjira mu gihugu cyacu cyangwa se bajye guca mu yindi mipaka yindi kuko bafite imipaka miremire cyane yindi ishobora kwinjira muri Finlande ariko badaciye ahaboroheraga cyane bahita bakrozinga iyi mipaka ubu kugeza ubu tuvugana bayifunze kugira ngo izi ngabo zikomeze akarasisi kazo ese ubundi waruzingwa akarasisi barimo barakora nakiki wabukazi ngo nakarasisi ko gutegura ingabo za kabuhariwe zizaba zindwanye mu gihe ngo hashobora kuba havuyemo ikintu cyitwa umwivumbagatanyo hagati y'Uburusiya ngo buramutse buvuye nko muri Ukraine bugashaka kwiyongoza iki gihugu cya Finland ndetse ni nko kubategura ingabo zabo ndetse n'izabo tane ku buryo baramutse bashatse kwiyongoza iki gihugu cya Finland ngo bashobora guhita bahangana n'umurusi wa murusi kugeza ubu niyo makuru dufite kandi ari nayo batangaje ko iyi myitozo mu by'ukuri ifokasinze cyane ku gihugu cy'Uburusiya ariyo mpamvu ngo bababwiye ariyo mpamvu leta z'umwe za Amerika yabwiye Finland ko itagomba kuryama ngo isinzire ngo yumve ko igifite umuturanyi mwiza cyangwa se ifite umuturanyi utayishoza mu ntambara ngo ugomba kuba uri tayari kandi witeguye kuba washobora guterwa amakuru dufite tubonera kure ni nkuko twabivugaga muri Ukraine abantu bakajya babinyomoza ati namwe rwose muregerejwe nimugerageze mukore training y'ibikura nkota noneho ture mwicare mwiteguye ko igihe umurusi yazamura indege ze aramutse azizanye muri kino kirere cya Finland mushobora kwirwanaho mbere yuko twaba tutarabatabara kugeza ubu rero impumeko iraho ngaho muri Finland nawe ku mupaka wabo n'Uburusiya niyo ngiye nkuko natangiye mbikubwira ndumva nagusobanuriye bihagije nakubwiye yuko iyi training iri kubera hano mu hafi n'umupaka w'Uburusiya na Finland urimo ingabo z'Abanyamerika ndetse n'iza OTAN ndumva ubu ngubu bashobora kuba bahamaze hafi amezi akabakaba abiri barimo bahakorera ikintu cyitwa amafunzo yo kugira ngo babe bitegura umurusi wa murusi ari nayo mpamvu bahisemo guhita bafunga imipaka ngo abarusi ntibakomeze kwinjira muri kino gihugu ariko kandi abaturage mu minsi yashize bari bashiriweho amafaranga y'igiciro kiri hejuru babemerera kwinjira ariko baguze visa kugeza iki gihe nanone abaturage bari bakigurira visa kugira ngo bambuke bava mu gihugu cy'Uburusiya binjira muri Finland rero ibi by'amaviza nabyo ubu babyanze bavuga ko yuko batabishaka ahubwo bashobora niba bumva bashoboye bajya ahantu kure cyane handi binjirira muri Finland ariko ngo badahingukiye mu marembo arimo training zabo za gisirikare ngayo nguko ndibaza ayo nayo ndayakubwiye reka nze nkuzanira yandi narababwiye nti mba ndi hano meze nk'umuyoboro nkunye mba kubita ikintu cyitwa amakuru witeka guhezagirewe wantije amatwi yawe tukajyana gatanu kuri gatanu.